tubahaye ikaze bakunze imana imidia imwe zituye kuganira ku nkuru ziri gucicikana hirya no hino reka duhere ku nkuru yuko ibitaro byabaho intanashono hosipito byafunzwe minisiteri y'ubuzima yafashe umwanzuro wo gufungabaho international hospital yabaha iminsi bivuzwe ko ibitaro byarangaranye umurwayi akaza kwitaba imana hashyize iminsi ibi bitaro biri ku igitutu nyuma yaho mu cyumweru kimwe gishize hari umurwayi witabye imana ari kubagwa Minisiteri y'ubuzima bagahita batangira iperereza amakuru agera ku gihe doti ko mu dukeshyingoro ni uko umwanzuro wo gufunga ibi bitaro wafashwe kuri wa gatandatu tariki ya cumi n'umunani nzeri bibiri na makumyabiri na rimwe nyuma y'iperereza ryari rimaze icyumweru rikorwa ubwo ryakorwaga hagenzuwe ingingo zirimo imitangire ya serivisi ubushobozi bw'abakozi harebwa by'umwihariko abaganga niba bafite ibyangombwa bibemerera gukora umwuga ndetse harebwaga n'isuku harebwe kandi ku bikoresho ibi bitaro bifite harebwa imiti inyubako ndetse n’abafite imiyoborere ihamye ishobora kuba yatanga icyerekezo nyacyo cyangwa se igakemura ibibazo mu gihe byagaragaye isuzuma ryakoze rero ryanarebye ku isuku n'umutekano Harebwe niba ibitaro bifite amazi meza cyangwa se niba bifite uburyo bwo kurwanya inkongi y'umuriro mu gihe yaba ibaye ibyavuye muri iryo genzura nibyo byagendeweho hanzirwa ko ibi bitaro bifunzwe mu gukora ubucukumbuzi harebwa igihe cy'imyaka ibiri umubare w’abitabye Imana uko byagenze gusa byagaragaye ko hari amakosa yakozwemo minisante ifite gahunda yo gukora igenzura no mu bindi bitaro ireba niba ubuvuzi butangwa mu buryo buboneye baho international hospital ni bimwe mu bitaro byigenga mu rwanda byatangiye mu mwaka wa bibiri na cumi na gatanu bivugwa ko byari birimo kubaka inyubako nshyashya byiteguraga kwimukiramo ibi bitaro kandi byari biherutse gukorerwa igenzurwa na minisiteri y'ubuzima nyuma y'uko hari abantu bari bagaragaje ko bidafite isuku ihagije amakuru avuga ko ibi bitaro byari byarajyanywe mu nkiko kubera impfu ebyiri zabereyemo mu gihe byari biherutse gutsinda izindi manze enye byari byararezwemo uburangare ku barwayi reka mbashimire nitwa viviane nibutse umuntu utarakora savisikribe kugira ngo akandikore ako kantu k'umutuku kugira ngo ajye abasha kubona ibiganiro byiza amakuru agezweho imari midiya iba yabateguriye